ngira ngo uyu muramuzi ni Padiri Obald moherutse kumva ko arwaye icyorezo cya Covid-19 kuri Noheli rero hari ubutumwa yageneye abavandimwe cyangwa abantu bose bizihiza Noheli n'amasegonda makereka tumwumve wa gato tugaruke Merry Christmas from Papa Obald in hospital. Thank you for your prayers. I am recovering. Thank you so much. I appreciate your prayers. Nziza ati ni padiri uri mu bitaro padiri Obald uri mu bitaro ati nkomeje kubifuriza Noheli nziza kandi mbashimira kubwa amasengesho yanyu ati ndwaye covid murakoze cyane ndanabashimira kubwa amasengesho yanyu urumva ko rero ni inkuru yagizenguruka ku mbuga nkoranyambaga iyi video abenshi babaye barabyumvaga bavuga banasenga basabwa kumusengera ariko nyine iyi video yagikora benshi ku mutima nange ndimo rwose ibi bintu rwose uyu numwe mu bantu bagize uruhare mu gutuma benshi bihana isana mitima kubona rero ari kwa muganga nta mpamvu yuko abantu bakomeza gukerenza iki cyorezo kirahari ngira ngo magingo anga hamaze gukusanywa inkunga isaga amadolari 50,000 yo kuvuza Obald mu gihe hakenewe amadolari 150,000 urumva rero iyi nkunga ikaba iri gukusanywa baciye ku mbuga zisanzwe zifasha abantu rwa charity gofundme.com niho rero bamufashiriza nyaboneka umuntu wese ubonye video no kuri nosenga usengero baridakire usengera ariko twibuke no kugira icyo dutanga kugira ngo abe yabona ubutabazi buvuza nyabwo ngango uko rero ni covid nta mpamvu yo kwikerensa aho turi twese ni tugerageze dukomeze kwirinda ko wageze ku rwego rwo kongererwa umwuka urumva no kuvuga no guhata urumva ko rero ni ibintu bikomeye nyaboneka nitabare kuko ntacyo atakoreye abantu yarayikoreye bihagishe reka dukomeze turacyari mu Rwanda reka twerekeza aha naho ni mu karere ka Gasabo naho haravuga inkuru itangaje ibabaje mu nzu imwe hasanzwemo umukobwa wapfuye ndetse hagaragaramo umusore wari urembye bikomeye cyane angara umusore w'imyaka 23 yarasanzwe ari umumotari wasanzwe mu mudugudu wa Gisasa mu kagari ka Ngara mu murenge wa Bumbogo mu kare ka Gasabo mu nzu arembye bikomeye irimo n'umurambo w'umukobwa aho bivugwa ko uwo mumotari yaba ari we wamwishe hanyuma akagerageza kwiyahura umuvugizi w'ubushinjacyaha rero umuvugizi w'umusigire wari Dr. Murangire yabwiye igihe yego yabwiye igihe dukesha iyi nkuru ko RIB iri gukora iperereza kuri iki kibazo nyuma yo guhabwa amakuru n'abaturage ko hari umuntu wapfiriye mu nzu hanyuma rero yagize ati RIB yakiriye amakuru ko hari abantu bashobora kuba bapfiriye mu nzu hanyuma RIB yihutira kujyayo igeze isanga umusore imyaka 23 ameze nabi abikekwa ko yagerageje kwiyahura akoresheje umuti wica udukoko hanyuma umukobwa witwa Uwamahoro Denise yapfiriye mu nzu y'umumotari bikekwa ko yapfuye anizwe hanyuma rero umurambo w'uyu mukobwa awajyanywe mu bitaro muri Rwanda Forensic Laboratory ku Kacyiru kugira ngo ukorerwe isuzuma naho uwo mumotari ari kwitabwaho mu bitaro bya Kibagabaga ubu iperereza rikomeje kugira ngo hamenyekane impamvu yaba yabiteye ibyo nyine reka dutegereze ibizava muri Rwanda Forensic kugira ngo turebe uko bimeze reka tuve mu Rwanda tujye no mu yandi makuru twerekeze mu Rwanda ruherereyemo hano rero ni muri Uganda muntu ukoresha social media Instagram Twitter Facebook ngira ngo aya mafoto wayabonye muri iyi weekend cyane yacaracaye yacaracaye uyu mugore ufite uburebure budasanzwe ndetse n'umugabo ubundi ahangaha nagashye tumenyereye ngo hari gihe abasore bagupfi bashakara n'abadamu barebare ariko bino byo byagiye bitangaza abantu benshi uyu rero akaba yitwa ni yitwa Lilian wa Wila Gatimu ndetse na Ezekiel Mwangi Maina abangaba rero bakaba arabo muri Kenya bakoze ubukwe nyuma rero yaho amafoto yabagiye asirikira ku mbuga nkoranyambaga itangazamakuru ryabegereye rero baza ati ubundi bimeze bite mwebwe noneho Liliana aravuga ati njyewe gukunda Ezekiel
namukundiye kuraje agira ni umukozi ni umukozi rwose ntabwo ari umunebwe ati kandi abantu benshi baravugaga bati mukurikiyeho amafaranga mukurikiyeho iki ati aba mfite amafaranga afite amafaranga tuba twaragiye muri hani muntu muri Dubai n'ahandi hahenze atari ku bungu buturi muri Kenya ati rero ntabwo ari amafaranga ahubwo nuko twakundanye ati se mwamenyaniye hehe ati twamenyaniye mu bukwe bw'umushuti wacu turamenyana ansaba nimero ndayimuhereza turavugana ati dukoze ubukwe nyuma y'igihe kitari gitoya turwane intambara y'urukundo rwacu bamwe bavuga bati ariko se ntibiteye isoni uriya mugabo ureshya kuriya uzacaye ati ariko njyewe ndamukunda na Ezekiel nawe aravuga ati rwose ngewe ndamukunda Ezekiel rero afite 33 Liliane afite 28 bakundanye guhera muri 2017 mutagira ngo ni byavuga ibi byanagaragaje koko hari urukundo atarebye ikimero atarebye iki ni urukundo nabonaga benshi bari no guhererekanya ifoto baserezanya Liliane yavuze ati ngewe tubonana bwa mbere muri ubwo bukwe yaraje aranyegera nsaba nimero atansabye nimero ndavuga ati uyu ni umugabo wa nyawe umugabo arasobanutse uyu ni wa mugabo akareba mu baraha bose akansaba avuga ati rwose niwe ngomba niwe mbese yarabibonye ahita akonfirima abona ko ari we ubwo rero abantu benshi banarebaga aya mafoto bakajyana photoshop ntabwo ari byo Lilian na Ezekiel barakundana guhera muri 2017 kandi ntacyo bibatwara no urukundo ni rwogere hakenewe urukundo nyarwo nyina kwana kwa kundi ugenda ukurikiyeho umuntu uko ameze byanga bikunda ubundi usanga igitsina gabo gitinya cyane abagore bamusunga rero Liliane ni umuvugabutumwa mu itorero ry'abangirikani rero Ezekiel akaba ari umu businessman umucuruzi n'umushabitsi ni rwemeza mirimo amasengesho umugore azamufasha gutumbagiza business ngibyo rero reka dukomeze n'ubundi turi muri Kenya twa turi muri Kenya n'ubundi turacyari muri Kenya iyi nkuru yo iratangaje ahangaha uyu mukobwa iyi foto mubona ni umugabo n'umukobwa baryamye ahantu umukobwa yafashwe asambana na mwarimu we mu buriri bw'ababyeyi be ahanga rero ahitwa Ngokondere mu ntara ya Kisumu muri Kenya hafashwe umwarimu wari aryamanye n'umukobwa yigisha bombi bari mu buriri bw'ababyeyi b'uwo mukobwa nyina w'uriya mukobwa yagaragaye mu burakari n'umujinya byinshi yababaye mbese yarameze nk'aho yatashwe n'uburwayi bwo mu mutwe agenda avuga ko uwo mwarimu n'umukobwa we bamukuriye umuvumo mu buriri ati uwo mukobwa yavuye ku ishuri agiye gukina mu mikino yahuzaga amashuri mu majyepfo ya Kenya ahitwa Nyanza ku ishuri rya Maseno ati uyu mwarimu rero utari woherejwe n'ishuri guherekeza abanyeshuri no gukurikirana imikino yabo yagaragaye ahaberaga imikino abandi bakeka ko ari ugukunda kureba imikino no kwita ku bana b'ishuri rye imikino irangiye abanyeshuri bahawe uruhushya rwo kujya gutembera no kuramutsa ababyeyi bakazagaruka ku ishuri nyuma ya weekend wa mwarimu rero yajyanye na wa munyeshuri bivugwa ko yaje kugera iwabo atinze cyane mu ijoro bukeye bwaho ababyeyi be bazindutse bajya mu mirimo yabo isanzwe basiga umwarimu mu rugo yitabwaho ababwira ko akiruhuka abaturanyi bavuga ko mu masaha make baje kubona muri rwa rugo hinjiye umugabo umukobwa akamwakira neza ndetse bakanamuhereza amafunguro atetse neza The Standard dukesha iyi nkuru itangaza ko umwe mu baturanyi yahamagaye nyina w'uyu mwana kuri telefone amubaza niba hari umushyitsi w'umugabo azi wagombaga kubasura umugore abyumvise yihutira kugaruka mu rugo aho yasanze umwana na mwarimu we baryamye mu buriri bwa nyina ahangaha ngo ibyakurikiyeho bajyanywe kuri polisi ya Kenya hagati aho ariko ngo uwo mwarimu yahagaritswe ku kazi no kurira burundu nyuma yo kugwa yo kumugwa gitumo nyine mu buriri bw'umwana nawe ujye unyumvira imikino y'abana vrema ako uyu mugabo utinyuka kujya mu buriri bw'umubyeyi wenda umwana ashobora kubikora kuko ntitwabonye ko yujuje imyaka y'ubukure
akujyana hari umushuti wanjye uba muri iyi ntara ya Kisumu ajya atetse abwira ati bundi ibintu biba hano bitangaza hano muri iyi ntara niho havuka barayira Odinga niho havuka ba Rupita Onyongo nabandi batandukanye ibyamamare bitandukanye urumva rero ko ni karitivamo ibyamamare bitandukanye ariko ni na karitse ngikunda kuba mu dushya oya ni dukomeze tube twe twadukeneye amakuru adasanzwe ariko umugabo umwarimu utinyuka gukora ibintu nk'ibi sinzi menya hari ahantu tugera imbaraga za kigabo zikayoyoka ni hatare none se mwoka byaramwe tukonge muri byabindi bya Nason ati munsi umukandara nacyubahiro kihaba birashoboka bose ubibona se wowe gusa yatawe muri yombi urumva ko nakazi arakabuze burundu niba yari yubatse ariko ni bibi baze kuba urarera ariko ni wowe ufashe ya mbere mu kwangiza sesa kandi usuga mbere urumva ko ari kibazo twikomereze tugena muri Uganda hari biri kwavugwa plan oya muri Uganda naho ni nkuri byutse ivugwa uyu witwa ngo ni prophète mbonye arashaka guhura n'abakandida bose akabahanurira uzavamo president. Aha. Muri iki gihugu umuvugizi w'itorero ngo ni Zoe Ministries Elifisi Mbonye ukunze guhanura ibintu bizaba arifuza guhura n'abakandida 11 bifuza guhatanira umwanya w'umukuru w'igihugu muri Uganda ngo ahanurire uzavamo umukuru w'igihugu nyuma y'amatora ateganyijwe muri Mutarama 2021. Abantu bamwe bifuza ko mpanura ku byerekeranye amatora ya 2021 ngo kugira ngo nkore ibyo ndashaka ko abakandida bose baza imbere yanjye bakabaza ko ari njye reka nkubwire nzi ibizaba iyo bigeze ahazaza ndahari niko rero uyu muprofeti yavuze amwenyura nk'uko iyi nkuru ikomeza ivuga uyu Mbonye yabwiye abayoboke be ko guhera ku wa kabiri utaha imbaraga z'ubuhanuzi zizongera kwigaragaza ku itorero rye atabagabo 9 n'umugore umwe nibo bazaba bahatanira guhigika Museveni ku ntebe y'umukuru igihugu amaze imyaka 34 akaba ashaka no guhatanira indi manda mu matora ateganyijwe tariki 14 Mutarama 2020 urumva ko rero uyu muprofete we yabatumiye bose ko ari 11 kugira ngo bamupfukame imbere abasengere we azi uzavamo mu president kiragihugu ubwo ntabwo bibaye nka ba pasteur bafataga bagakusanya amasengesho ngo impamvu covid yahereye mu Bushinwa ngo batazi imana ngo ngendagiye ngo ndagirwanye covid bucya bagiye guhanurira cya yayandura arya ariho yaje gukira ntituramenya amakuru turamenya uko byagenze ariko icyo kintu cyabaye hari no wamuze ati iyi covid izarangira the 27 z'ukwa kane gutyo ariko na nobodo mwakura uhiritse nubwo urabona uyu profeta atangaje ibi ni nyuma yuko abakozi b'Imana muri kiriya gihugu bari basabye ko amatora yegezwe inyuma barimo abapadiri n'izindi nzego abashe n'abaki basabaga ko amatora yigizwa inyuma ariko tukiri muri iki gihugu nanone wabonye ko uyu murinzi wa Bobby Wine yaje kuraswa yaje kuraswa ubwo nabyo turaza yego turaza kwijya yuko yarashwe arapfa ndetse bamwe mu banyamakuru bakomerekeye muri iki gite muri uyu mutekano muke nyine aha ngaha rero turaza kugenda tubigarukaho ariko dukomeze twihanganishe abari mu kiragihugu reka twerekeze mu yandi makuru yagiye avugwa ariko tuvuye mu karere Rwanda rero twerekeze muri Ghana uyu ni umupasteur yagize gutya akora ibintu bitamenyerewe abantu batuye bagiye gusenga baratura batuye afata amafaranga ahamagara umugore arubwira ati yabare hoya umwe mu bagore nyine mu bakristo aravuga ati ngwino hano araza ati baraya amafaranga arayabara yose aranje aramubwira ati wayabaza ati yego ati genda utangire business ndakuremeye urabeshye amaturo ati ndakuremeye genda rwose utangire business abantu benshi bumiwe uyu mama nawe biramurenga ashima imana ni ibintu bidasanzwe kubona umuntu amaturo yose ako kanya avuze ati okay amaturo uyu munsi mwatuye ngwino hano akira yabare aya maturo rero akaba yageraga mu 100,000 byarengaga arangije
aravuga ati rwose genda utangire akarimo kawe ni capital nguhaye ni igishoro ijyanire rero abantu benshi bagiye bamushima aravuga ati uyu mu pastor rwose yitwa Abiam Ampomar Danso akaba rero ari umwe mu itorero ryitwa Girls Solution Center akaba rero bavuze ati ibi byishimo haye uyu mugore muri ibi bihe rwose imana ikongerere mva byagiye korera imana byagiye bizenguruka ku mbuga nkoranyambaga ngira ngo twumveho akantu gatoya tugaruke 7 cities 707 cities but you feel in front of by tabola alaji no mom in the fire. Why? Oh, no, not in the fire. Wow. Yes, I remember. None ngombwa kuragira intama zigahaga ukazifasha burya nta nubwerega niyo wigisha nta gushobora kwigisha umuntu ushonje ngo yumve ariko mu gihe ugenda ufasha umwe n'abari hariya n'abatura bumva ko amaturo yabo hari cyamaze nta mpamvu yo gufata uyu mudamu wamaje ati se ubundi wari usanzwe uziranye n'uyu pasteur ati wapi ntabwo twari tuziranye bwa rubwa kabiri cyo gusengera hano atari kuri kwa kundi nyine uvuga ati ngwino wowe akamufomboza ubundi none akamuhereza aba aramuremeye nyine ngayo nguko kubona ko byamurenze cyane undi yarazi ko aje kugira ngo ayabare gusa wenda ari technique cya ije usanzwe cyakumwe babara ubundi babara basoje yeah okay eh amateraniro ariko ho yagize ngo sakagashya bimeze bide nuko ari bahe akira c'est ça oya nibyo nabandi nidufashanye